Ninde ukijyanye? Barakijyanye igikapu cyanjye. Abwira ahantu. Akihariye we, ni umuhungu. Yari yambaye imyenda, yari yambaye inkweto. Aranyibye we, ntabwo nzibuka. Ubu isoko rimeze ritera apfa kujya mu isoko nyine, nta kundi tu. Ah, mbega izuba! Ah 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 ah, kandebe agafoto ndebe ko byaba bisa neza. Mbega ifoto! Aha ni danger pe, ni danger. Ewe, uyu munsi ko mbona naraburije, ndajya hera? Reka njye kureba ahantu niba ndagaswe. Uyu munsi ni danger walayi. Uriya mukobwa, iriya bag sinimo borora, reka nze nkwereke. Asisita, bimeze bite se? None se ko hari akantu ushakaga gufashaho? Ariko mbere ya byose wambaye na neza pe. Bikubera iso. Umva si nyine, akira, ndashaka kumfotora agafoto nyine. Urabona ndi kugenda nyine, ndi no kwihuta ngirira. Nese Nyine. Iki ni igiki? Iyi ni phone. Phone? Igura menshi. Phone se? Ko phone ko ari iyi ngiyi, iyo ni phone gute? Iyi phone igura menshi. Hoya, urashaka kundisha icyo kintu? Oya, fata aho urebe. Nese ngenda Do, afata ku nose kintu urabona ntazi. kikuriye, do ntabwo kikuriye. Umva se nyine. Ni na phone we. Suzi gufotora se? Gufotora hagiye? Wafotora gute? Dore nyine urajya aha gutya nyine, uhita ufotora ifoto nyine tu. Ngenda ndashaka ifoto, nta kindi nshaka, narangiza nkahita nigendera. Ntabwo kiri kundya. Oya, dore iyi ni phone igura amafaranga menshi menshi cyane pe. Suwe njye n'ikindi. Oya, ntabwo kikurya. Igikapu cyanjye, igikapu cyanjye, mama aranyica igikapu cyanjye! Munabare, ubu nta muntu uri hafi aha, munabare, baranyibye, baranyibye, baranyibye! Yigamana we, baranyibye ma! Igikapu cyanjye, igikapu cyanjye, mama we, baranyica we, igikapu, mana we, barakibye, barakibye igikapu cyanjye, mana we, irangegera kuko ni iya, mana we, baranyibye we. Ukijyanye? Ninde ukijyanye? Sha, barakijyanye, barakijyanye. Ninde ukijyanye? Barakijyanye igikapu cyanjye. Abwira ahantu. Akihariye we, ni umuhungu. Yari yambaye imyenda Ameze ifite. Yari yambaye, mana we, barakijyanye igikapu cyanjye we. Ndetse wowe kutatubwira. Mama arangije nyine, urabona ni umuhungu. Urabona. Nyine urabona ni umuhungu, umuhungu wari wambaye ikote ry'umutuku, waranyibye we. Yari yambaye inkweto. Aranyibye we, ntabwo nzibuka. Muri icyo gikapu hari harimo ibintu bimeze gutya? Nta bintu byari birimo nyine. Nta yindi phone yari irimo? Phone yayinsigiye ni iyi ngiyi undebana. Reka tuze tujye Okay. kumugufatira. Nizaho gato nkwereke. We, dore boro, dore boro! Mbega boro nzima! Ewe, uyu munsi ndabafite! Yewe we, dore boro nyagasani! Cya, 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 cya. Yewe we! Mbega boro ewe! Ibisa ni ibiki kandi? Debe! Oya se, ntabwo nabyemera. Ntabwo nabyemera pe! Yesu we! Ntabwo nabyemera! Ewe! Ntabwo nabyemera we. Wabonye nta filime ya Sonic mwa? Wabonye ikintu cya robot? Cyo kirarenze noneho, uburyo bigendera mu mpeta ndagaswa. Bo bararenze man, uretse sumvisha mu kanya batera induru ko wagira ngo nuriya uko namuzi muri kino gipangu se bimeze bite? Reka dusohoke tujye kwa niba abantu bateye induru bari ku muhanda nyine, tukanatubona ugasanga kiranatumennye. Nese si ubu turabigenza gute? Sha, byihorera, nanjye ubundi nkumva byandenze. Ndebera igihe. Ubundi sinabwiye ko bayakiyanga, Nese kuki mutari kunyumva? Oya, wowe tuza nkwereke. Reka. Watubwiye ko yaciye mu iziki, none tuvuye hirya no twashatse mu mashyamba, mu ntoki hose twamuze. Nese umwana nyine, ubwo reka nawe nta kundi, ndarabura. Reka Reka dukomeze tugende, ntabwo turabura umuntu tubaza. Pamela aranyica, mana. Umura nta kintu uri bube. Waretse tukabaza bano batatu. Ko nabonye se yari yaraye arimo kurira. Man, ngo baratizi. Sha, baranyibye. Okay, noneho Igikapu cyanjye baragitwaye, nendi kujya mu isoko. Nta muntu mubonye wari wambaye ikote ry'umutuku? K'umutuku. Yambaye n'igikandara w'inzobe. ukuntu. Ukuntu nyine. Okay, hari aho Muramubonye? Muramubonye? Mutambwiye ko mumubonye. N'Imana jiwani. Shike mbere yuriye n'igipu. Wasanga ariko cyari mu rugo kitazi ko ariho mvuye. Niwe. Tugende mumunyereke, ndamwica. Kinyurasiyo we. Tugende tumurebe. Bariya bantu ndi kumva basakuza ni bandera? Ewe, urambonera, uriya musisanesheje umutwe, ndamwica. Ubu se iyindi boro ndayikurahe koko? Cyane pe, kanjye kureba. Imana we, dore nguyu we. N'uyu nguyu, n'uyu nguyu, n'uyu nguyu, n'uyu nguyu wanyibye. Turagufasha, Mana yanjye, kigenda hari ibyuma sha, mugifate, gitera jido, gitera jido, gitera jido, gitera jido. Fata, turagitatamura, turagitatamura. Mbega ikijura, mbega ikijura, wakijura, ngiye kugukubita ku buryo n'undi munsi urakirebara. Erega kiripfishije, njye ntabwo nkora ku muntu w'abandi. Aripfishije. Tugiye kumuha. Ehe, Leta ishyigikiye bino bintu. Mwe muretse. Ni mwebwe mumwishe. Kandi amabya turebe ko Oya, turashaka ibintu batwiye. Ni ikizima burya we, ni ikizima. Uretse mubwire, uretse. Zana, zana, zana. Aho yagishyize ibintu uretse byacu. tubwire. Ibintu byanjye biri hehe? Ibintu byacu. Ibintu byanjye biri hehe? Mwe muretse. Nyine bizane, bizane. Mwe muretse, mwe muretse, mwe muretse. Nza n'inkoni. Mwe muretse, mwe muretse. Mbwira ahantu washyize ibyanjye. Bivuge wasenze. Hariya. Genda urebeyo, man. Mbega umujura, numva ngo uri umusirimu. Usanga uri kubesha, ndakwereka. Genda urebe. Kanze njye kureba. Niba Kanze atari njye kureba. kutubeshya. Umva, numvaga uri umusirimu. Kitahaguruka. Hariya, hariya. Mbega umujura, narebaga uri umusirimu, wamwangisha kugufotora. Ibintu byari biri. Umwangisha kugufotora, nta soni ufite. Buretse, ariko uretse, uretse, uretse. Ngo kimufotore maze ibyo byungu ni gutya mwabaye. Ubanze mu gihe. Cyaza kikagutera umwaku. Oya. Mwitonde mbereke. Tanga ibintu by'abandi, tanga ibintu by'abandi. Ayiwe, baramwishe, baramwishe. Mwese bwa mwahise kumukubita. Tanga ibintu by'abandi, wabishyiragahe, wabishyize? Mwe muretse ndebe, mwe muretse ndebe. Mwitonde. Mwe mwitonze ndebe. Ngo urakangisha ibyuma, ngo urakangisha ibyuma. Ndavuga, ndavuga. Mureke kivuge, mureke avuge, mureke avuge. Yaribye byari. Mureke avuge, mureke avuge. Mwibaga, mwibaga. Muretse turebe. Mwibaga. Wiba. Myuko man. Myuko we, bari kwibaza, bari kwibaza, bari kwibaza. Wowe urateka, uri umugore ngo urateka? Ubundi ugira umugore, ugira umugore? Ugira umugore ari Iyi ye? myuko wayijyana Zana iyi hehe? myuko, turayimukubita, turayimukubita. Kirori, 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 kirori. Wakagikubisa wenda. Kirori, tugiye guhamagara pandagari. Kandi mwabona. Tugiye guhamagara pandagari zitwara ibisambo. Imana ishimwe disi. Umama we yari. Guhamagara gari si gutwara nta kisensi. Ibikoresho byawe. Murakoze rwose mwa bantu. Alo. Wowe ureba uzi ko wahungiye n'iwabo nta n'isoni ufite. Ese ubundi uwo papa yegera ko yari kukwica? None abantu baba muri iki gipangu. Alo. We, niko. Nta n'umuntu watabara. Ni kuri RIB tuvugana. Mwadutabara. Okay, twari tugize ikibazo, mwaje mukadutabara, dufashe igisambo, muze mudutabare. Ubundi abo bantu igihe bagahereye barimo barasakuza, ubundi ubu ngubu bazi yuko hano habaye ikira, ubundi mu gipangu byacanze. Nyuma y'uko wowe unyanze nk'ukoreye kurashi, usigaye uniba, usigaye uniba. Uriba wowe nta n'isoni ufite. Ariba se, ariba. Ni wowe madamu. Uramujyana he? Umugabo wawe wafanye amakosa mu maso, ni mugabo nyabaki. Shaka umugore wacu ubwire. Muceceke, muceceke twumve, muceceke, muceceke twumve. Ugira umugabo wiba. Muceceke umugore wacu. Okay, none. Umugabo wanjye mwamwicaje hano habaye. Yibye. Umugabo wawe rero ni igisambo. Umugabo wawe ni igisambo. Yibye mbega se madamu, muceceke ibiryo nibarize uno mugore. Madamu, madamu, ceceka nkwibarize. Niko se we, niko mbere y'uko uraseka watayibaha. N'ubundi nari nahamagaye RIB, sibyo? Yari yayihamagaye. RIB igiye kuza. Igiye kuza. Umugabo wawe wamutoje ibintu, ubu ni mwebwe mwamaze ibintu bya rubanda. Oya, RIB bagiye kurwara. Oya, mugeze mwaje bitonde, baje barambwiye ngo baraje. Kanze mbazane, kanze mbazane, kanze nzane RIB, kanze nzane RIB. Njye kubareba, n'ubundi wasanga bahageze bakaba bahabuze. Barebe, ndebe baze bakemure iki kibazo. Ndabona mwahageze. Ni aha ngaha rwose. None nyine twagize ikibazo, ni umujura twafashe hariya, mwadufasha nyine mukaza mukamudukiranura, tukareba ukuntu Biri irondo Dore ry'umugore nguyu. ryamagaye. Aba ngaba nibo baje kudufasha. Wapi, niba Reka mbyisoreze. Muve mbyisoreze, man. Ava ariko wikwica umuntu, urica umuntu, wica umuntu, ariko tuza, tuza, ave mu gicumu, ave mu gicumu. Noneho murabona, reka RIB igire ikintu itubwira mbere y'uko bamujyana, ubundi ibintu birangire. Ikibazo cyabaye hano ni ibiki? Ni ibiki uyu mujura yakoze? Urabona uyu mujura yibye bag y'uno Iyo mukobwa. Bag iri he? Iyi bag harimo ibiki n'ibiki? Nyine yari agiye ku ave se ariko. Have, utica umuntu, utica umuntu, sigaho. Hano, zana hano. Sigaho mukuru, sigaho, sigaho. Nyine urabona ndi kujya mu isoko, ngendana n'udukoresho twanjye nyine, ngo wenda nabona aho nugurisha. Mpura n'uyu muhungu ambwira ko nyine ngiye kumufotora amatelefone. Amaze kumpa telefone ahita yirukankana bag yanjye. Njye rero nsanga bamufatiye hano, ubu ni gutyo bisanze nyine. Nyine uyu mujura ntabwo natuma mumwica, ahubwo tujya kumukura. Ukuntu yiba. Mukati y'imyaka 6. Agendana n'ibyuma. Agendana n'ibyuma. Ngenda kumbwira ngo ngiye kuyisoreza ukazana impeta. Nibamujyane, nibamujyane. Icyaha nikimuhama Akiri icyuma cyawe. Nafata icyuma Iki cyuma ni Fata icyuma cyawe. Ritazi gukora akazi, njye nahita nkwisoreza amazi. Ariko yagabanyita abantu umuntu, inzego z'umutekano zaje, nizimujyane, nimumujyane. Nimumufate. Nimumujyane. Ubundi ibindi bizakoma. Bakijyane, barakijyanye, barakijyanye, barakijyanye we, mukijyane.